Tubanze tunibaze kwandika byaje bite. Kwandika n'ikoranabuhanga tutari dufite mu muco wacu, mu mateka yacu, ariko ikoranabuhanga ryatugezeho ariko duhuye n'abandi bantu basanzwe barifite. Abo bari abakoloni, abo bari abaje abavugabutumwa, ko nabita abapadiri ba mbere, nibo bazanye iryo koranabuhanga ryo kwandika. Ubundi twebwe twaraganiraga gusa, ubutumwa tukabutanga tuvuze kubo dushaka kubwira n'abatubwira, tugahererekanya ibyo dushaka tuvuze. Twari tutarajya kuri iryo koranabuhanga. Imyandikire si mishya, ni imyandikire y'Ikinyarwanda uko kigomba kwandika kuva mu 1911. Ubu ni inshuro 13 abantu bicara bakavuga bati ariko buri uko tuvuga ibintu niko tubyandika, ese ubu ngubu ibi bikwiye kuba bibi cyane ko bitya dukurikije amahame aya n'aya. Si bishya rero, ni ibintu bigenda, ni bya bindi abantu bagenda banoza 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 bakurikije ibihe abantu bagezemo. Ntabwo ari bishya, si ururimi rushya rwavutse, si ikoranabuhanga rishya ryavutse, ni ibintu byagiye bitekerezwaho kuva tugihura n'ikoranabuhanga ryo kwandika. Byagiye bitekerezwaho bibanza mu bapadiri, abantu bitwa ba Hurere, abantu bitwa ba Shumahere, abantu bitwa ba Nkongore, bose bari abapadiri bagiye babitekereza kandi bandika bati dore uko tugiye gukora. Kugera muri 1974 niho leta y'u Rwanda yavuze ati rwose koko ururimi rwacu tureke abari abandi wenda bavuga ubutumwa gusa barwitaho, twe ntiturwiteho. Nibwo rero leta yatangiye gufata ikibazo cy'icyayo koko. Muri 74 nibwo Minisitiri Bagaragaza Tadeyo yasohoye amabwiriza ya leta bwa mbere y'imyandikire, urumva ni hambere. Nyuma ye haza kuba n'abandi. Urebye kuva icyo gihe buri myaka 10, buri myaka 10 yego leta abantu baricara bakavuga ati ese tugeze mu minogereze y'ururimi rwacu. Ntabwo urugero rwose rufatika. 74 bagaragaza Tadeyo, 85 imyaka 10 irashize Nsekarije Aloys nawe yari minisitiri asohora amabwiriza yo kunoza imyandikire. 2004 umunyamabanga wa leta Mujawamariya nawe asohora amabwiriza yo kunoza imyandikire, uvuga n'imyaka 10, 14 nanone imyaka 10 irangiye nibwo rero na Habineza minisita yasohoye. Ntabwo ari ikintu gishya rero gihubutse kidafite aho kivuye, ni amateka, n'urugendo rurerure buri gihe, kandi ni byiza cyane. Ururimi rwawe ugomba kurwitaho buri gihe, ukajya urureba, ukarucunga, ukarureba aho rujya, byangombwa ugatangira, nibwo rusohora inzira zo abantu bakwiye gucamo. Akaba ariyo mpamvu rero habaho n'inzego ziba zishinzwe kurubungabunga kugira ngo uwo mwimerere w'urwo rurimi utabangamirwa.